Niba hari umuti wose muri ubugo. Ndashaka kuguranya bajya kugura. Niba hari umurwayi ufite mu rugo. Niba urahaga urwaye. Hitaye ku ndwara yose. Dufite umuti tugura. Ita one in all. Best one in all. No, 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 Your pharmacy equipment. If it's a numero, if it's an address, Nibu Shakuja, Harorosh, Harorosh, yes, I, Mirogutanagatat, Omurongatan, Avenuai, so, Haro Kukumi, Bale, Neo, Adi Chirish. Remember the meanwhile, and you're here. Yes, so you are a quiz way. Aha, rules. Kujira ngo nakire gukira. Kandi ibi mbaya dukirisha. Ntarebe ubwo kubwindwa. Ni one in all. Yes. Urwa igicura na jayo. Uko akizuye igicura ni uko akiza osi. Manishim. Manishim. Ni utubabarira. Akadukiza. I could have a chisin guaraza, true. Zos! Hallelujah! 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 Alina mine goya mi iri ku murongo wa kabiri ariko nyina so murongo wa mbere ngende ngire ku murongo wa gatatu ko muze guhuzyo ntego neze imana umugisha abari ku byuma maze bitse muri shijwe ndiza ariko muri umfashe ko ngo irwijanye cyo kujya se cyane Zaburi ijana gatatu umurongo wa mbere kugera ku murongo wa gatanu aravuze ngo mutima wanjye himbaza Uwiteka na birimo byose mwe muhimbaze izina ry'Uwiteka mutima wanjye himbaza Uwiteka ntiwibagirwe ibyiza byakugiriye byose iyo niyo ntego dufite hanyuma umurongo wa gatatu niwabarira ibyo wakiraniwe byose agakiza indwara zawe zose agacungura ubugingo bwawe mu butajya muri rwarwo akakwambika imbabazi no kugirirwa neza n'ikamba agahaza ubusore bwawe ibyiza agatuma ubusaza bwawe ibyiza agatuma usubira mu busore bushya umeze nk'uko ikizu amen reka tuganiriza buri mu minota mike ngira ngo niyo bampaye ndaza no kwigabanya kuko turashaka kumva indirimbo turashaka kongera gutaramira Imana kandi amasaha ijoro arihuta ntabwo iri butwara umwanya ukomeye iyi zaburi korali Gosheni yatekereje Ini zaburi muri zaburi munda mazaburi menshi ya Dawidi. Kuko iyi zaburi Dawidi yayivuze ku giti cye. Naho yicaye niba ari muri saro, niba ari mu cyumba, niba ari wenyine, sinza yaraherereye, hanyuma aravuga ngo mutima wanjye himbaza Uwiteka. Aravuga ngo nta wundi cyangwa ibi ngiye umutwe cyangwa uyimbaza, nta wundi muterankunga uturutse hanze cyangwa ndashaka njye ubwanjye kugira ngo abone njyewe uguhimbaza ariko ngo mutima wanjye himbaza Uwiteka arangije asanga nabwo yaba apfubeje gakeya ariko ngo mwabindimo byose muhimbaza Uwiteka uku guhimbaza nta senti yari ihari nta gitari yari ihari nta tenori yari ihari yari Dawidi wenyine ariko ngo mutima wanjye ni umwihariko w'umuntu iyi zaburi ntivuga ibya rusange iyi zaburi ivuga umuntu ku giti cye ariko ngo mutima wanjye himbaza Uwiteka nabindimo byose mwe muhimbaza Uwiteka mu yandi magambo ibindimo byose uhereye ku maguru ukagera ku maboko ukazamura uhereye ku bwenge bwanjye n'ibitekerezo byanjye ariko ngo icyo nshaka ndashaka ngo ibindimo byose byikonsantre bihimbaza
as we take. Ebenezer. Aravuga ngo nta bindi mu byose mwe. Hatavuyemo na kimwe. Hatabuzemo na kimwe. Bese ndashaka ngo mwese mugire umwanya mutoya wo gutekereza ubudo tujye guhimbaza Uwiteka. Aravuga ngo wabitekereza igaruka. Wabindimo byose igaruka. Ndagira ngo wikonsentre uhimbaza Uwiteka. Arangije abantu umutima wanjye uhimbaza Uwiteka ari yo ntego. Ntiwibagirwe ibyiza byose yagukoreye. Amen. Amen. Uyu ino weekend Imana iduhaye nateza ko mwatangiye ejo kuzagira ngaha ni umwanya Imana iduhaye nubwo Bosheni iduhaye password kugira ngo mbese iduhaye imfunguzo kugira ngo natwe buri wese ave mu mutima wanjye himbaza Uwiteka ndagira ngo nibinarukira ngo muri konseri nutaha mu rugo ugiye wicaye mu nzu yawe uvuga ngo mu mutima wanjye himbaza Uwiteka ugarura ibitekerezo byose wongera uhimbaza Uwiteka ngo ntiwibagirwe ibyiza byose yagukoreye Imana ishimwe Imana ishimwe Imana ishimwe umva makuru aravuga ngo ntiwibagirwe ibyiza byose yagukoreye hanyuma rero ibintu byiza Uwiteka yagukoreye ahita abishyira mu bintu bitanu bikomeye ariyo tujya kuvuga muri uyu mugoroba aravuga ngo ntiwibagirwe ibyiza asanga ni byinshi ariko arangije arareba aravuga ngo ibintu uko ari byinshi ndabigira gute abishyira mu matsinda y'ibintu bitanu aravuga ngo bino bintu bitanu nzajya mpora mbibuka mbihimbariza mu Uwiteka kuko ari byo nkuriye Imana ishimwe nkurikiye neza mu haleluya haleluya amen haleluya amen haleluya amen arangira mu mutima wanjye mbese na Bosheni aho yicaye mu myaka 20 yongera iteze ngo ariko ibintu bitanu urenze imyaka 20 urebe handi yawe uve mu mutima wanjye himbaza Uwiteka ngo makuru rero yaravuze ngo ntiwibagirwe ibyo yagukoreye byose ariko agiye kuvuga n'ibintu bitanu ntiyavuga ibyo yakoze avuga ibyo ahora akora mwumve neza bivuye mu hashize ahita areba ibintu bitanu imana ikora kuva ku wa mbere ikabikora ku wa kabiri ikabikora ku wa gatatu ikabikora ku wa kane ikabikora ku wa gatanu ikabikora ku wa gatandatu ikabikora ku cyumweru ikabikora mu kwa mbere ikabikora mu kwa kabiri ikabikora mu kwa gatatu ikabikora mu kwa kane ikabikora mu kwa gatanu ikabikora mu kwa gatandatu ikabikora mu kwa karindwi ikabikora mu kwa munani ikabikora mu kwa cyenda ikabikora mu kwa cumi ikabikora mu kwa cumi na rimwe ikabikora mu cumi na bibiri ibi ni umutima w'imana niyo kamere ya mayayo niko yabaye n'ibintu bitanu ugiye kuba muri mugoro niyo kamere ntiwayibikuramo izinduka ibitekereza saa moya irabikora saa mbiri ikabikora saa tatu ikabikora saa yine ikabikora saa tanu ikabikora saa sita ikabikora saa saba ikabikora saa munani ikabikora saa cyenda ikabikora saa kumi ikabikora saa kumi n'imwe ikabikora saa kumi n'ebyiri ikabikora saa kumi ikabikora saa mbiri ikabikora saa tatu ikabikora saa tanu ikabikora saa tanu umunsi ukarinda wira mwigira neza bugacya bukira ibintu bitanu haleluya ngiye kuba muri mbuga umwanya muto niyo mpamvu ntaze mu mutima himbaza Uwiteka ntiwibagirwe ibyo wakoreye byose ariko hari ibintu bitanu imana yo gukora ubuzima bwawe ubu ijambo rya mbere ngo nibabarira ibyo twakiraniwe byose ni imana mu byo tujya tuyivuga ngo yakoze ibikomeye mbese itubabarira tugikizwa igahora itubabarira ijambo rimwe ngo nitubona ko turanyabyaha ngo tuba twise imana iyo nyuma ngo ariko ngo iyo mana kuko ariyo kwizerwa idakirana niba ari tubabarira itwezi dutunganya uko bukeye n'uko bwije mu izina rya Yesu ndashimye imana reka mubwire haleluya haleluya haramo ngo imbabazi ze nizo zituma tudashiraho imbabazi nizo zituma tugenda imbabazi zituma turahungaho ndashimye imana yuko isoko y'amaraso ya Yesu ntigicuka ntigisaza karite yari ifite ku musaraba ibabarira igisambo niyo karite ayo maraso agifite amaraso ya kirisito ku musaraba buri munsi turana muri paradizo ababarira igisambo kimwe n'amazu n'uyu munsi amaraso aracyababarira niyo tubabarira ibyo twakiraniwe byose niba urahaga hari icyaha cyakunaniye nturenga ariyo marembo kuko ngo ngo niba warira ibyo twakiraniwe byose kandi ibikora amasaha yose iri full time mu kubabarira
mukire full time ika chuvu yasha Hallelujah. Hallelujah. Mubonye mwicaye hano mwaje kumva musa neza. Uwabereka mu myaka ishize, uwabereka aho dukomotse, bamwe mwari mwaragonze mwarahombanye mwarabaye declaration. Ariko niba bari ibyo twakiranye byose. Abantu ubwo barabare n'Imana mwikiza mu mena. Ayiwe. Batuma tugwa hano. Imipchi
Zambra delle politiche sanitarie. Zene minima dalla tua fatica. Ada chiuguru ucingo kawe! Alleluia! Satana zikuru tukura kwee. Azino kuru tunakamu. Arabishawuri. Aliko, haja menyu tuchungu. Papi, mwika mineza, mifuki mwika mineza. Mwika mineza. Imbeba tuza kubona hwiri. Iranwigira turayumva.
ufata ibikamambiri ufata ibiki mbeba tugiye kuyikubita turakubita ibyo biraducika dusigara tureba irangira tuvugira hejuru muri parafu ntabwo bisi mbeba ariko hari ibintu bizoreka kuzunguruka ukabwira imana ngo mana nka amasaha cyo kwitira kugera rusoro nibyo byoroshye kuruta guhangana n'ibindi ariko ko nta zamu tugira kuko icumura ubugingo bwacu akatubona imana yongeye kutwubahisha akatwimika mu mezi eshatu yongeraho ngaho abantu bafite eshatu mu mezi akatwitaga izumweru n'imezi z'umukara imezi z'umweru cyangwa izenda gusa gutya yenda ahamereza utwe hanyuma murata kureba reka bigira ngo ibyo byiza akareba gutya n'amaguru rero iyo amaze kugutungura Aleluya uwanjye atungura rero uko mbigenza ndamureba nkamubwira ngo nubwo nta gatabo ka banki ufite gakomeye nubwo abantu batakuza bakakwambika imbabazi imbabazi we